reka mbasuhuze bakunzi ba Nyaruka TV kandi mbifurize umugoroba mwiza ku bamaze kugera nimugoroba. Ndavuga abari muri Afrika ndetse bafite amasaha ahuye no mu Rwanda. Abari muri Amerika rero nabo reka mbabwire ngo mugire igitondo cyiza, cyangwa se ariko haracyari saa yine, byo ntago muragera ku buryo navuga ngo mwiriwe, ahubwo ni igitondo cyiza. Reka rero duhere ku ngingo zikurikira. Turaza kureba ingingo zitandukanye, turaza kureba uko byifashe muri teritwari ya Masisi, uko imirwano yifashe, turebe mu Isake byifashe bite, turareba Ntuza-Minova ese byagenze bite, turaza kureba mu bice bitandukanye muri zone Masisi kuri teritwari aho byifashe bite, turaza no kunyarukira muri teritwari ya Nyiragongo. Kandi ntitwabura kuza no gutera amaso mu mujyi wa Goma, tunavayo twirukankira mu ntuza muri teritwari ya Rutshuru ahari kubera imirwano muri za Rwindi, Kibirizi, Kanyabayonga ndetse na Somi Kivu, kuko nayo yamaze gusa n'ivugwa. Rero icyo usabwa ni ikintu gukora subscribe, comment ndetse na share kugira ngo amakuru yacu akugereho gatanu kuri gatanu. Reka rero twinjire muri update zitandukanye turebe uko byifashe. Turabanza hano, turabanza hafi mu mujyi wa Sake. Mujyi wa Sake hashize igihe kinini, ni amakuru duhora tubabwira ko aha mu mujyi wa Sake haba ingabo nyinshi. Ingabo nyinshi zigenda ziharundwa, ari ingabo za Tanzania, ari ingabo za Malawi, ari ingabo za Barundi. Ibyo byose ni ingabo zirunzwa, zikaba zitegereje zihanganye na M23 yibereye aho ngaho hejuru mu misozi ibarebe iri ifite tageti. Aba basore ba M23 rwose ba mudahushwa bo ngo ntibajye basinzira. Amakuru twamenye ni uko aba batipe ngo ntago basinzira, aho baba bakavarinze babareba neza mu Isake, ni nako byagenze ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo tureka duse n'abatangira ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo habaye imirwano, imirwano ita rwose idasanzwe, dore ko abatipe bari ni igihe kinini barateguye uru rugamba, bavuga bati tuzategura urugamba rwacu, ndavuga Sadeke tukubite M23 tuyikure mu bice bitandukanye byari byo byose, kuko aba batipe bari barihaye intego guhera kwa gatanu cyangwa se ya kuwa gatanu, bavuga ko byanze bikunze bazagira uyu munsi kuwa kabiri bamaze kugera i Rubaya. Noneho ku munsi w'ejo batangije urugamba nyirizina, babatatse M23 iri mu misozi iyo ngiyo za hafi Sake. Bavuga bati rero noneho ukuntu bigiye kumera, abari Rwindi muratangira urugamba, abari za hafi za Ngungu iyo ngiyo mutangira urugamba, abari za Gatare mutangira urugamba, noneho nitumara gutangira urugamba natwe bari mu ntuza muri centre ya Sake turahita twataka. Abari kwataka rero baturutse Sake bagombaga gufata Abarundi, bagombaga na kwa Batanzania, bagombaga kurasa cyangwa se guhangana na M23 bagana muri axe ya Mushaki, bagakuramo Mushaki nk'uko urugamba rwa rupanze. Hanyuma Batanzania, abasuwazi Afrika ndetse na Marawi nabo bagakomeza inzira ya Kimoka. Noneho Abarundi bo bagafata Minova, Rwagara, Karungu, noneho bakazunguruka ku buryo bagera hehe za Karehe bafata na Ngungu. Byaje kugenda bite aba batipe? M23 yarabihuriye, kuko akenshi hari imibare bakora ishobora kuba ari ituma gutsindwa kwa FARDC kubaho, nuko babara bakavuga bati M23 ifite abasirikare bake kuri uru ruhande, ni ukuvuga nitwataka kuri uru byanze bikunze barabura abasirikare babafasha. Ni nabyo imibare bakoze bakavuga bati murabizi n'ikindi, reka twatake abari Ntuza, abari Rwindi, abari Kanyabayonga, mwatake abari Rwindi barwaniye Kabasha. Noneho nimumara kwataka natwe turaha twatake batakire irimwe, ariyo ya operasiyo twababwiraga ku kiganiro cyacu cya mu gitondo, tubabwira ko yari operasiyo simiritane. Ni ukuvuga ngo ni operasiyo, ni ugutera uwikurikiranyije, icyo bita simiritane. Ni ukuvuga rero ntabwo ubahereza, mbese kudahereza umwanzi wawe agahenge, iyo ni operasiyo bari bari gukora. Noneho icyababereye kibi, batangira gukubitwa bagitangira urugamba mu Isake. Abatanzania pa hafi 10 barabarasa, Marawi barabarasa. Ibi rero byose
iyi operasiyo zose zagiye zikorwa ni ukuvuga ngo ni operasiyo simultane, iyi operasiyo yose ikaba yagize ute yapfuye ku ntangiriro ya mbere. Iyi ntangiriro iyi operasiyo yari yo kuri simultane yagombaga kubafasha gufata umujyi wa Rubaya. Umujyi wa Rubaya uri kubuvugisha menshi bitewe n'iki? Hari abantu bari barashoye amafaranga yabo, hari abantu Gisegeti uko agenda azunguruka ibihugu agenda ajya mu mpande zitandukanye aba yarabemeraga babwira ati rero murabizi n'ikindi hari amabuye y'agaciro kuko koruta ziri hariya zirakenewe muri iyi si y'ubu, ziri gukoreshwa mu ikoranabuhanga ritandukanye. Izi koruta rero kandi hafi 85% z'iyi koruta zo muri Rubaya zo mu isi yose ziva hano muri Rubaya. Rero abatipa bakavuga bati noneho twashoye mu amafaranga yacu tukabahereza intwaro, kuko nahagenda agafata nko mu Bushinwa izi ndege zose ntago ari amafaranga agenda yishyura ku kanya, ahubwo bagirana amasezerano akavuga ati ngenda kenda indege zindizi ne mwebwe muzahabwa uburenganzira bwo gucukura amabuye aha. Nanone Rubaya bamaze kwifata, rero niyo mpamvu leta ya Kinshasa iyi byanze bikunze iri kurwana amasigamana iri kurwana kabuno nama iri kurwana nta mutima wo gusubira inyuma ifite, kubera iki? Kubera kuba yaragiranye amasezerano atari kujya, kandi aya masezerano ni nako yagenwe anashyirwa mu bikorwa no kumva ko mbese Abarundi aribo bagomba kuzarinda ibi binombe hanyuma Abarundi barabitakase, bikaba rero biri gutera ikibazo gikomeye ku Barundi. Abarundi bakubitiwe za Minova, abatanzania bakubitirwa Sake, ubu turi muri Masisi. Noneho ikintu kiriho rero amakuru twamaze kumenya ni uko Abarundi batangiye no gutabaza. Abarundi hari sosiyete babamo ishinzwe gutabariza Abarundi mu gihe bari mu kaga, waba bari hanze y'igihugu cyangwa bari imbere mu gihugu. Iyi rero aba basirikare benshi n'ababyeyi babo n'abana babo bamaze kugeza ikirego cyabo cyangwa se gutabariza ababo bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni mu gihe benshi bahaguye. Ababyeyi benshi baravuga bati niba ingabo zacu mwarazoheje muri Kongo uzijye gufatanya kurwanya M23 ntizigaruke, mugakomeza kohereza y'abandi, n'ese izi ngabo zikomeza koherezwayo ntizigaruke bigenze bite bimeze bite? Rero akaba bamaze gushyiraho impuruza, bakamaze gushyiraho impuruza kugira ngo noneho barebe ko babatabariza. Ibi rero akaba ari byo byatangiye kubaho ko bavuga bati mudutabarize. Ikirego cyageze bari kurega leta nayo ikababwira ko ngababuze ngo baracitse bajya muri ntuza bajya muri red tabara, ngo niyo mpamvu ngaba batipe ngo bataboneka. Ariko burya iyo umuntu yatabaje aba yatewe aba yashize biba byarangiye, niyo mpamvu rero bigaragara ko Abarundi igisirikare cy'u Burundi cyamaze gucika intege, cyamaze gushyirwa hahandi, mbese wumva ko ni hahandi tutakigukeneye, ni wa wundi baba bakuziho imbaraga zamara gushira, ubwo bakavuga bati uriya ni igipucuri, reka tumujugunye hari amaze kuba igipoko. Icyo usabwa ni ikintu gukora subscribe, comment ndetse na share. Amakuru yacu rero ni amakuru rwose aba yizewe, icyo usabwa ni ukuba wowe waba uyakurikirana kandi wakoze subscribe ubona notification. Amakuru rero reka tugomba kujya tuyige muzi kandi tuyakurana rize menshi, nubwo mugenzi wacu atabonetse ariko araza nawe arabara hari arya bayagiye gushaka amakuru menshi. Ni icyo kintu Nyaruka TV rero ntago iba yicara hamwe, iba yanyarutse kandi kanacukumbura rero twanyarutse. Noneho ari amakuru avuga ko M23 ngo yaba nako ni ibinyamakuru byo muri Kongo biravuga ko M23 ngo bayikubise, bayikura mu bice bitandukanye, ngo bayikuyeho bitaruki, bayikura Kantuza, Kinigi, bayikura Kaniro, hose ngo barayihakura. FARDC rwose iri kubyina insinzi, ariko amakuru twakuruye nuko mu by'ukuri ntabwo M23 yavuyemo ari uko barashe, ntabwo M23 yavuyemo ari uko bagize ute bahanganye nayo, ahubwo M23 byagenze bite? Nabo tuba twacukumbuye Nyaruka TV nta mikino tuba dufite, tuba twaragiye tukajya inkuru y'umuzi. Icyo reka tubabwire,
burya hari ukuntu ushobora kugenda ukagira ngo ugiye ku rugamba ugapfa kwishora bikakuviramo iki ikibazo. Rero Nyaruka TV yo iba yamaze kwinjira ikamereba uko byari byifashe. Ntuza FARDC ifite ingabo ziri kuva Rwashi, ingabo ziri kuva zari ziri Rwashi zariyongereye zirazamuka zifata aho bita za ntuza za Masisi zone, zivayo zifata aho bita Mutiri, zifata Karinga, zifata Gasheberi, zibizamuka Gitsure, ziba zigeze hafi ya Gatare. Urumva ibyo bice byose ni ukuvuga ngo aho hose ni ingabo zihari. Urebye M23 yari iri mu misozi ya Ntunza yari iri mu misozi ya Gatare, ntabwo yari yarafashe Gatare nyirizina sante, ahubwo yari iri hejuru mu misozi. Noneho ikagira akandi gace ka Ntunza ka Kinigi, yamara kugira Kinigi ni hafi ya za Buguriyo. Noneho ukareba ugasanga ikagira n'ahandi bita Ruki rero ugasanga kugira ngo uzagume aho ngaho ingabo byanze bikunze ingabo za FARDC zazakoze agakoryo ko kubazenguruka. Ni ukuvuga ngo niba baturutse Rwashi bongera ingabo ziriyongera bakuzamukira Masisi zone, ingabo zirahirunda bakuzamukira Ntuza za Mutiri. Mutiri hari ahakunze higanje ubwoko bw'Abahunde, hari Mutiri na Rwashi ariko n'Abahunde bahaba ndetse n'Amasisi zone naho n'Abahunde. Aho ngaho abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ni bakeya, ariko za Gatare iyo ngiyo baraza rero bakubwira bakuvira za Masisi zone, barahuzura ingabo. Bamaze kuva Masisi zone bakugira Mutiri, bava Mutiri bagira za Karinga, bava za Karinga bakugerera hafi za Gasheberi. Gasheberi wo muri ni uvuye Masisi zone ni hafi ya za Gatare neza uko yuvuye za Gatare. Abandi baza Ntuza ya Cyangurube, bamaze kuvayo baza na za Rusheberi. Noneho wamaruka hepfo za Ntuza za uvuye Gatare rukuyisiga aho ngaho ukaza mu bikuyu bya za Bagatuku. Muri ibyo bikuyu bya Bagatuku naho hari hariyo Nyatura, Wazalendo, FDLR nayo yari ihirunze. Urumva rero kongera izo ngabo nyinshi zari zifite urukuta runini, M23 bikubonye gutyo yisubirira inyuma, nayo ijya gukora urukuta. Rwa rukuta irukora hehe? Irukora aho bita Gisuma, hafi ya za Mema. Gisuma yakoze urukuta, ariko kuri ubu ngubu turi kuvugana hatangiye imirwano idasanzwe, kuko bo babonye ko M23 bisubiye inyuma, bati none aba bantu baradutinye. Barakomeza barabihorera baraza, barangije babasanga Gisuma, kuko M23 iri Gisuma ikabana Ntuza na Kibabi ku buryo ikora urukuta, kuko FARDC y'umugambi ifite niyo gukubita ibyo bice byose ikabigeze hehe? Rubaya. Rero imirwano yatangiye nyuma y'uko izo ngabo zose zirunzwe, hakabaho iyo sheni iri aho ngaho. M23 nayo iraza irema indi sheni. Imirwano ubure yatangiye ibita Gisuma. Ubu ni umuripuko, icyo bita umuripuko ariko ni hataru. Ubu ikirere cya Gisuma rwose kirivanze intuzi ibicu n'umuriro waka. Ntabwo rero turamenya amakuru ukuntu biza kurangira, ariko amakuru ariho ni uko kugeza uyu munsi hariho kugeza n'aho masaha ikiriho ari uko bashaka kugira ngo bafate urubaya. Iyi rubaya iri kubarwaza umugongo, iyi rubaya iri kubarwaza umutwe. Byanze bikunze rero, byanze bikunze bafite umugambi wo kugira ute wo gufata rubaya uko byaba kose. Reka rero turebe se bimeze bite, ese rubaya bashobora kuyifata? Kugira rero ngo bafate rubaya bibasaba imbaraga nyinshi, kugira ngo bafate rubaya bibasaba ingufu zikomeye. Ariko ku muntu umwe kuvuga ngo wenda kuko tugereranyije M23 yabakubise inshuro nyinshi, tugereranyije rero tukavuga tuti noneho reka dushyireho M23 niyo iri guturuka za Gatare, niyo iri guturuka za Ntuza za Kaniro, ikaza iri kurasa M23, wenda tuvuge FARDC muri Gisuma. Burya byaba byoroshye kuba wagira ute wagera wakubita ukaba wagera hehe za Rubaya? Uko kugira ngo bagere Rubaya nabwo barabanza bakuremo za Bihambwe n'ahandi hose kugira ngo bafate Rubaya n'utundi duce dutandukanye. Rero M23 iri kure gatoya ya Rubaya, hari ibiri mu metero binini
kandi nayo nishaka kurekura rubaye. Na rero aracuwambaye. Aha ndakubwiza ukuri ngo haraza gucuwambaye. Icyo usabwa ni ikintu gukora subscribe, comment ndetse na share, kandi reka mbonere no kubasuhuza mwibwe aho murere hose, mwaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Australia, muri Afrika muri rusange, abari Kinshasa ndabasuhuje cyane, no muri mujyi wa Goma, turaza no kugarukaho turebe uko byifashe kuri uyu munsi uko byagenze. Rero reka tuve muri iyi mirwano kuko n'ubundi turakomeza kugenda tuyisubiraho, twanababwiye ko ubungubu imirwano igikomeje. Rero ntituramenya ngo biraza kuva mu bimeze bite kuko n'abasirikare nako nabyita ngo ni nyatura na wazarendo bari muri ntuza muri bari mu bice bya za Busihe, hari ahantu bitika gusa nako ni Kagusa, naho bahita Kagusa ariko atari Kagusa ya hafi ya Kirorerwa, ni ntuza ku iyo hepfo za Masisi za Busihe, ni hafi Busihe uyuvuye mu Nyamitabo uramanuka ukagera za Kanyatsi za Nyakariba, ugakomeza ukinjiraho ukaramukamba ku mugezi wa ntuza wa Muhongozi, ukagera za Muheto, wava Muheto ukambuka Rushoga ukazamuka za Busihe jugujugu ukagera iyo hejuru. Rero aho ngaho hose hariho defense, ukagenda ukagera za ntuza za Bikenkiyo, naho hose hari ingabo za Wazarendo, hariho Nyatura, aha hose niho bakikije nabo, kandi Nyatura bamaze no kwihereza intwaro, bayihereje inifomo na Wazarendo, mbese ubu ntago ari bya binifomo bishaje n'ibindi byose, ubu bayihaye intwaro n'ibiki byose, ni nacyo banabihaye na FDLR, ndetse turaza no kureba uko byifashe kuri FDLR n'ibikorwa ubu ngubu bari kugenda bahabwa. Rero reka tuve muri ibi bice, turaza no kuza tuzaza kureba nyuma yaho uko byifashe, kandi amakuru icyo tukwiriye ni ukuyobagezaho. Tumara kumva uko byagenze tuza hano rwose tubahereza amakuru ako kanya. Icyo usabwa ni wowe ni ukubura standby gusa, ibindi byo ujye biturekera. Reka rero tuve muri teritwari ya Masisi tunyarukire muri teritwari ya Nyiragongo. Muri iyi teritwari ya Nyiragongo bari gutinya, ni ukuvuga ngo bakoze icyo bita bakoze umuronko, batandukanyijwe n'ikibaya. Icyo kibaya cyitwa ngo ni ikibaya cy'urupfu nk'uko mugenzi wacu agenda abyita, ariko igituma bakise cy'urupfu ni ukuvuga ngo urakirenga ukakigeramo ni ugupfa, kuko hari abayiciye abasirikare benshi ba FARDC. Rero n'ubu ni ukuvuga ngo ni nk'ahandi kwa kundi bavugaga bati abana bacaga umuronko bagaca umuronko bakavuga bati renga aho ngaho nkwereke, renga aho ngaho nkumene. Naho rero muri kiriya kibaya FARDC yarunze ibitwaro hano, FDLR nako M23 nayo irunda ibitwaro hariya, ingabo ziri standby iza FARDC iza M23 bose, ikibatandukanye n'icyo kibaya ni ukuvuga ngo urenga gatoya nkumene. Ari M23 ntibari kuhava, ari FARDC ntibari kuhava, bose baricaye baravuga bati byanze bikunze tuzagira ute, upfe gutera gatambwe gusa nkwereke. Ibi rero akaba ariko byifashe, aha ngaha ntabwo wavuga ngo hari imirwano ihari usibye kurebana igitsure gusa nta kindi, kandi isaha n'isaha tuzayakumva twumve ngo rwambikanye. Ni rwambikane hazabaho gusunika umwe, kandi hazabaho gutsindwa ku ruhande rumwe, ni ukuvuga ngo umunsi basunikanye M23 bakayisunika bakageza Kibumbe kazaba kabaye, ni ukuba bazayisunika bayivane Kibumba bayigeze hehe, bayigeze Rumangabo. Kiriya kigo cya gisirikare gikomeye ni icy'amateka cyane, burano no mu gihe cya Mobutu ngo kiriya kigo cyari gikomeye cyane. Niwe mara kubakuramo rero baramutse babasunitse bakabarenza Kibumbe kaba kabaye, ariko nabwo bagerageje gutera M23 ikabasunika byanze bikunze, yabasunika ikabakubita he ku kibuga cy'indege. Reba bafashe ikibuga cy'indege, ni ukuvuga ngo umusirikare waba uri muriya yakizwa n'inzira imwe gusa, swate kwiruka bagaca kuri Grand Barrier cyangwa se binjira mu Rwanda cyangwa se bakinjira y'amazi, nabwo biba bigoye kuko ni ukuvuga ngo hari igice Minova M23 kontorora cy'amazi. Rero ni ukuvuga ngo iramutse igeze ku kibuga cy'indege
ni ukuvuga ngo ntago baba bagifashe indege ngo barahunga bagururuke bagwe Bukavu, ntibafata imodoka ngo bagende bace zasake ngo bace ntuza munsi hari muhanda wa Minova kuko 23 bibareba neza ibirizashasha hariya riza ntuza zabwira mana ibareba wajya kureba wasanga rero ku kibuga cy'indege no kuvanga inzira yabiriho no kwinjira mu Rwanda uko byaba kose bagatabarwa no kujya mu mujyi wa Rubavu nta kindi ari nako ubu ngubu benshi bitewe nuko bareba igisirikare cya M23 n'uburyo giteye rwose bamaze kugira ute kugira ubwoba ko byanze bikunze haramutse abaye imirwano kaba kabaye benshi bamaze gukura mu miryango yabo ufite uko yifite yavuye mu mujyi wa Goma. Reka rero muri umujyi wa Goma turebe indi nkuru hano hari aka video mboni yacu yatwoherereje aho basanze abapolisi barindaga kuri biro ya province ya Nord Kivu mu mujyi wa Goma yari bapfuye abapolisi bane bose bapfuye kandi ndakubwira ngo ntibapfuye babarashe ntibapfuye ngo babateye icyuma nta funi babakoresheje ahubwo aka gafoto katurigara karagaragaza abatipe bishwe ibyo kurya biri uruhano bivuze ngo swati babahaye ibyo kurya barangije barabiroga ibi biryo rero nibyo byaba biri ku ruhande naho abandi bo ntiwabone inkomere ngo bamurashe ntiwabona iki rwose ni uko byifashe rero abenshi batangiye kujya babihwihwiza ngo ni M23 ngo yazanye ubutasi bwayo ngo barabaroga ariko kugera mu munsi ntituramenya icyishe aba bantu igipolisi n'abasirikare baje kubareba ariko baracyagerageza kureba icyishe aba bapolisi bane bose bari bacunze ku biro. Ibiri kubera i Goma rero ni agatereranzambwe, ni ukuvuga ngo buri kanya buri gihe buri gitondo buri nimugoroba isasu riravuga umuntu arapfa uwo bafashe ku ngufu barafata kurasa uwo babonye bararosa niba gusanganya agatelefoni ubu bakakubwira ati kazana ukanga kugatanga barakurasa ibi byose rero niko byifashe. Reka rero tuve mu mujyi wa Goma icyo usabwa ni iki ni ugukora subscribe comment ndetse na share nibyo ngibyo ukabukoze inkunga yawe ikomeye ndetse n'igitekerezo cyawe tukacyakira wacyanditse hariya munsi rwose kuri commentaire ukavuga ati ngiye mfite igitekerezo iki n'iki nuko rwose kiba ari ikintu cyiza aho uhereye hose rero rwose iyi si y'abakadugudu nta kibazo Nyaruka TV iba yahageze amakuru yoriyo yose tuba twamaze kuyakugeza ariko n'igitekerezo cyawe twahita tucyakira. Reka rero tuve hano muri bice tujye muri territoire ya Rutshuru. Mbere yuko tuvuga ku mirwano muri territoire ya Rutshuru turaza kuvuga ku rugendo uri gukorwa na Colonel Nanga na General Sultan Makenga. Aba bagabo ni ibikonyoza, aba bagabo nibo bakizigenza muri M23. Ntabwo bafite bari kuzunguruka nini kugira ngo uzapfe kubona General Makenga ari kugendagenda ni ibintu bigoye ariko yagaragaye ari ama video yagiye atandukana agaragara yagiye gusura ibikorwa by'abaturage anasururu aho bari kubaka urusumo bavuga bati mwiteze imbere mugaruke mu bikorwa byanyu abababeshaga ku M23 arabicanye ni ibinyoma abwira ati mwebwe mugomba gutera imbere ibikorwa bya iki gihugu amabuye y'agaciro gifite nayanyu ntago ari byiza ko umuntu yakagombye kuba afite amabuye y'agaciro afite zahabu zihenze cyane unarangize yambara ubucoce abeho atagira ibyo kurya umwana nanirwe kujya ku ishuri amashuri abimisakamburira umwana ujya kubona umuntu yicaye hejuru ariko uzi kujya ku ishuri wamara kujya ku ishuri ukicara ku kintu cy'ikidebe nabwo utazi ngo cyavuye cyangwa ukicara hasi munsi yawe hari uza za diyama umuntu ari kuvika ntarajya akaza agacukura iyo diyama akayitwara akaba umukire akubaka wakagenda akubaka amahetaje akubaka ibiki na wowe biri aho ngaho. Ibi rero nibyo M23 ari kugenda ikora yasuye ibice byinshi bya Rutshuru mu duce twose yagiye igenzura kandi niko drone za M23 zagenzuraga ikirere abagabo bacagamo. Moshe M23 ntabwo akiri cya gisirikare twumva bavuga ngo ni inyeshyamba. Inyeshyamba nizo nyeshyamba hari zigezweho mu binyeshyamba by'iki gihe. Inyeshyamba zindi zari zikomeye cyane zari M26. Izo M26
zari ziyobowe na Castro wa Cuba hamwe n'undi mugabo mugenzi we bitaga Changavara. Yarageze hano mu yageze hara muri Congo. Changavara yageze muri Congo afatanyije na Castro na murumuna wa Castro uburi ku butegetsi bahanganye. Aba nibo banyeshyamba zabayeho zidasanzwe. Izi ngizi zigaza no guhura n'izindi nyeshyamba zo muri Sudani y'Epfo zagabanyije Sudani zigiramo ibice bibiri. Aba batipe rwose none na M23 yafashe ibice byinshi byose none yabimanitsemo za drone zirinda ikirere uko waba kose. Ibi bibaye ariko mu gihe habayeho gukoresha za drone barasa igicanga bahitana bamwe mu basirikare nabo batangaje ko ngo bahitanye ngo Colonel Bahati Erasto kandi ariho ariko baza guhitana Ntuza Castro. Rero ibi byatumye M23 igira uburinzi bw'ikirere bwa burinzi ushobora kurasa igisasu kigaturikira mu kirere. Ubu burinzi bukunze bwagaragaraga cyane bukoreshwa n'Abanyayisiraheli ndetse n'Abanyamerika irabifite. Ariho Irani yakoresheje uko ishoboye kose irasa ibisasu za drone zigera ku ijana barasa muri Israel, ikirere cya Israel, ariko Israel byose irabistop. Intuza Imana yakira ubugingo bwa perezida wa Irani kuko nawe yahitanywe n'impanuka y'indege. Ibyo turaza kubivugaho mu makuru yacu agize. Noneho rero drone za M23 zose nizo zirinze ikirere cyose M23 irimo. Kuko kuvuga ngo ngura ni nacyo gituma ubu ngubu Ntuza irasigura 25 igituma irasa yiruka. Nubwo bavuga ngo irasa buhumyi ariko burya ni ukurasa ifite ubwoba. Ni ukuvuga ngo yo iza amakuru ijana ku ijana yuko yaramuka igenze buhoro bya bindi byo kurasa uvuga ati ndi kurasa umwanzi wa ndo wabo byovyo ucyo gihe yarasa yitonze. Ariko kubizi ko ushobora gutinda gatoya mu kirere bakaguhanura niyo mpamvu igihe irazunguruka gutya wii ku muvuduko utarigeze ubaho igenda itagaguza. None urumva kubifite umuvuduko iti ibisasu bya bisasu kwa kubarara gutya bikagenda bikagwa nahita bitakagombye kugera handi yari afite tageti siko ezejurute siho abirasira kubera ko azi neza ko ikiri bukurukire mu ntege iki. Rero byifashe bite noneho muri Rwindi? Rwindi ibintu ntibyoroshye. N'ubundi ni twa dushuma ni twa dutero shuma ni ya ntambara ariko ikiri gukorerwa ubu kiri gutabazwa ni ugukura imirambo imaze kuborera ku misozi ya Rwindi, imaze kubora ku misozi ya Kibirizi. Uhagarariye sosiyete sivile bita Kavota Omar yavuze ati mudufashe M23 mu by'ukuri murekure abakuruwa ruje baze bakureho iyi mirambo bajye kuyishyingura kubera ko byanze bikunze dushobora kuzarwara kuzagira icyorezo cya macinya bitewe n'umunuko n'ibindi byorezo bikomeye bishobora kubara bitewe n'uko hariya ibisiga byarariye ingunzu zarariye zarahaze isazi zo urumva ntiwareba urumva perezida w'u Burundi azabona hajya kurangurira ziratumuka kubera imirambo iri ku misozi. Kabash ubu yicaweho na M23. M23 iri neza hejuru ya Kanyabayonga. Aha FDLR ihafite ibikoresho nayo bidasanzwe ari nako yahawe misiyo ubungubu abo bita ukuriye FDLR abo bita Omega bamwita Pacifique ku zina risanzwe ubungubu yicaye mu Burundi aho ngo yagiye kuganira na Ndayishimiye mu gutegura urugamba no gutegura ibitero kuko amakuru dukurura nka Nyaruka TV amakuru dukurura nuko hari FDLR zagiye zijya mu Burundi zijya kwitegura abandi nibari imbonerakure nazo zimaze kuba igihumbi bose bitegura kuvuga ngo bazatera u Rwanda. Tukiri no muri aya makuru yo gutera u Rwanda mu kibaya
kuri umunsi we kuri uyu munsi amakuru atugezeho nuko imitutu yose bari berekeje kuri 23 ngo bayihinduriye bayerekeza hehe mu Rwanda. Ibi bikaba biri guterwa nuko bavuga bati tugomba kuburizamo amatora ngo kubera ko ubungubu amakandidatire bamaze kuyatanga, Perezida Paul Kagame yatanze kandidatire ye, Perezida Ntwanuza w'ibidukikije ari we Ntwanuza uyu nawe yamaze gutanga ibyangombwa bye, hari n'undi mwari mu kazi nawe bamaze gutanga ibyangombwa bye, rwose yacicikanye ku nkuru ku makuru atandukanye aho yagiye ahetse umwana we akenyeye igikwembe ahetse neza, rwose yari umwarimu w'ikazi ava mu karere ka Ntwanuza ka karere ndakaza kukibuka, arangije atanga direriye yo kuzaba umudepite. Bamubaje bati se ufite icyizere? Ati ndagifite 100% kubera ko yatanze kandidatire ye kuba umudepite mu rwego rw'abagore. Aravuga ati ngiye rwose nziko nzaza muri 2024 kandi azatsinda, kuko benshi babonye uburyo yari yihekeye umwana we ateye igikwembe neza n'isakame iboshye mu Ntwanuza ya Kinyarwanda iboshye niba nabyitaho ni igitete cyangwa iki, ariko ari smart kandi anateze n'igiko n'igitambaro, ntabwo ari bya bintu byo kurambura imisatsi, ahubwo we yari yitegeye igitambaro arahagije ajya gutanga kandidatire ye ku biro by'amatora. Kandi bayifashe benshi nkeka ko rwose amajwi ya mbere yatangiye kuyabona uyu, kandi yari umwarimu mu rwunge rw'amashuri rwa ndaza gukurikirana amakuru ndaza kuyabaha, ariko namwe mwamaze kubona utuvideo twinshi twagiye tubivugaho. Rero uko niko byifashe mu Rwanda. Rero bakavuga bati bashobora kuba ariwo umugambi wo kuza guhungabanya umutekano w'u Rwanda mu gihe cy'amatora ubwo kwiyamamaza kwatangiye. Ubu rero benshi bakibwira ko ingabo z'u Rwanda nizo nabo bavuga bati umuvugizi w'u Rwanda w'ingabo z'u Rwanda nawe aravuga ati mwebwe kugira ngo utere urenge umurongo utukura cyangwa gutekereza ko ushobora kubungabunya umutekano w'u Rwanda, ibyo ni ikibazo. Ari nako kenshi Perezida Paul Kagame hari na Ntwanuza na uyu mugaba w'ingabo Ntwanuza muganga rimwe yigeze avuga ati twebwe ntitwakwemera ko imirwano ibera iwacu, atakagahugu ni gatoya aho ushobora kuzana gutyo twagusangayo, ahubwo bikabera iyo ngi rero abakina bakine neza nabo ngabo bari gutangira gutegura ibyo byose nubwo bari kubyitegurira mu Burundi, ariko mu Burundi naho hari umutekano mukeya mu gihe ababyeyi bo bahagurukanye icyo kirego n'ibindi byose niko byifashe. Reka rero tugaruke muri Rwindi. Rwindi rero nuko byifashe, imiripfuko ni hatari, intambara ntisiba, waruhayoboye Kabundi kera bamugejeje Kinshasa. Kinshasa bari kumurega ibirego bitandukanye, baramurega kutajya ku rugamba akagenda kibera mu za hoteli akirira n'abagore n'iki. Ikindi cya kabiri bakamurega kugurisha intwaro zikomeye, kubera ko bateye Rwindi ako kanya ingabo za special force yari afite zo bita les aigres abo babinci bari kuzita ngo ni igro. Aba ngaba rero ni bya bisiga by'ibizu, nyuma yo kubita lezihibu ubungubu bamaze kubita les aigres, ngo noneho ni mbese ni special force idasanzwe. Abandi bigeze banayita ngo ni crocodile kwerekana ubukana bwayo. Rero 500 bose basize ubuzima, ni nako kandi bagenda bapfa uko bucye bukire. Rero uyu mugabo akamushinja gutanga abasirikare bagapfira ku rugamba, ikindi cya kabiri bakamushinja kuba ata abasirikare ku rugamba, arangiza akajya kwinywera inzoga akigera mu kabari n'abagore. Icya gatatu bakamushinja kugurisha imbunda M23. Ubu rero uri gutegurwa kuzaza ku rugamba gusimbura uyu n'umwe washije kuba yakemura ikibazo cya kudeta cyari cyamaze kugaragara muri Ntwanuza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko umugore wa Christian Maranga nawe ari mu gahinda gakomeye, ndetse akaba amakuru yabo turi buze kuyava imuzi, tuza kubabwira uko uyu mugore yaba yatangaje ku binyamakuru n'agahinda ke
n'icyatumye umugabo wafata uwo mwanzuro. Aya rero amakuru yacu nagahoraho, kandi icyo usabwa ni ikintu gukora subscribe, comment ndetse na share, sharing aho uri hose mu magrupe yanyu, hanyuma Nyaruka TV ikomeze izamuke. Ni inkunga ikomeye kuri wowe, ni inkunga ikomeye kuri twebwe, kandi nawe aho uri mu by'ukuri uba ugomba kuba wabona amakuru yawe, amakuru yacu wiyicara iwawe. Iyo wakoze subscribe rero hari ka notification ikaza, cyangwa kari akantu k'inzogera muri ntuzubo yabibonye ko hari handitse subscribe. Ibyo rero rwose iyo ubikoze aba ari ikintu cyiza cyane, na like tuba tuziho, iyo ukoze like tuba twamaze kumenya ko ukunze iyo watukurikiranye, cyangwa se comment nabyo tukavuga tuti iriya comment igitekerezo cyawe ukaba wagishyizeho, uko ubyumva n'uko ubibona. Amakuru yacu rero nakagaruka, ciao.